Inkotanyi twanze guhinyuka twarwinjiye nta kurusohoka dufite umugambi wo kwirenganura ubu ni butazi zahabi kagahanga iyo ntwaro yawe irarangiye arapiye songa mbere gira moralu kine gurirariye Habyarimana wihaye gutoranya mu Banyarwanda no ku misozi harimo abantu washize inyuma ye arapiye songa mbere gira moralu kine gurirariye Zone Turquoise yaje ije kurwanya RPF RPA niyo nicyo cyayizanye UN resolution yayishyizeho itariki 26/06/2024 ariko kuri 23 bari bageze mu Rwanda bagiye kujya muri UN gushyiraho resolution bageze muri Congo hariya Bukavu bategereje kwambuka intwaro bazanye abasirikare bazanye 2500 intwaro zo yine bazanye n'indege byari byo kurwana ariko ibintu nka bibiri nibyo byababujije icyambere aho bakubitaniye na RPA bava icyari gikongoro binjira mu butare muri butare umuriro wa mbere babonye wa RPA waberetse ko badashobora kurwana aho bavuye ku kibuye baza kwinjira igitarama Kurutare Rwanda baho bakubitaniye n'ingabo za RPA mu minota 20 gusa intambara kompanyi y'abafaransa ifashwe afare niwe watanze order ati ntumureke bagende mu bahe imbunda zabo biruke bagende buke y'abazungu bahageze ubwo kamanda wacu akomeza akazi ke mu minota mike yarurambikana Umwana w'umuzungu atangira igifaransa kiharume d'inkotanyi sonkuraje Icya kabiri cyababujije kurwana nuko abo baje gutabara ariyo fari ingabo zari za leta yakoze Habyarimana nabo bakoze jenoside basanze biruka bakuye imishwaro badafite uwo bafasha buke yabahinda mu gihoro Bahurura n'indege n'ibyo bimodoka arapiye ibibonye ituma arapigi uwakitse ku icuma yabangira ingata gisingiye kwicwa n'inkotanyi impunzi zagiye Congo ari mu buto ari abafaransa bazituje ku mipaka ku mupaka rwose kibumba katare gahindo gashusha mugunga kapanzi Karongi, Katana, Kamanyora. Aho hose ni ku mupaka w'u Rwanda. Hose ni ku mupaka. Mu gihumbi kimwe 1994 jenoside ikimara guhagarikwa hari ibitekerezo bibiri bituruka ahantu bibi cyane biteye n'agahinda icya mbere cyaturukaga mu baturanyi bavugaga ko u Rwanda atari igihugu gishobora kwiyobora cyari cyashwanyaguritse ku bw'izo mpamvu igitekerezo cyari ukugira ngo kibe cyakomekwa ku bihugu duhana imbibi buri gihugu gifateho n'ikindi gifateho kubera ko
u Rwanda ntabwo rwari rukiri igihugu. Abari bafite ibyo bitekerezo n'ubu baracyafite izo ndoto, baracyabirota ntabwo babiretse. Ikindi gitekerezo nk'icyo cyaturukaga mu bantu bakoranye na leta yari yarakoze ubwicanyi igihe kinini bo mu mahanga, umuntu yavuga nk'aba Philip Regents n'abandi, bavugaga ko abanyarwanda batazongera kubana, badashobora kubana kubw'izo mpamvu ko hakwiye gukatwa umurongo, umurongo uva igicumbi ukagera Bugesera ugakata mu gihugu kabiri, abahutu bakajya iburengerazuba, abatutsi bakajya iburasirazuba. Uko bari kubavangura no kubatuza ntabwo ibyo ntimubimbaze, naho twari tugeze. Ariko babikuraga he? Babikuraga uko babonaga igihugu 1994 uko cyari giteye. Miliyoni y'abantu irapfuye, intumbi ziranyanyagiye, inkomere, abahunga bajya Zaire barabisikana n'abahunguka bava Zaire, abahunga bajya Burundi barimo n'impunzi z'Abarundi za 72 zari Rukomo na za Ririma na za Kigeme, barahunga bajya Burundi, abahunguka bava i Burundi barahunga intambara za FDD, baracumbikirwa za Ririma na Gashora mu mashuri, abandi baranyanyagiye bavanywe mu byabo hano mu gihugu. Igihugu cyasenyaguritse, abatahuka barashakisha aho baba, amazu yose muri uyu mujyi wa Kigali wageraga ku nzu ngo yafashwe byanditse, undi yaza komoraho icyundi yanditse agashyiraho icye. Natwe abasirikare twarafataga, hari n'umusirikare mukuru wagiye kubohoza Beneri barayimutesha, icyo gihe twageraga ama escort menshi abasirikare bakuru ati ingi niri bunkwire na ama escort yanjye. Nuko byari bimeze, imbwa zari muri uyu mujyi zari zarabyibushye, zarariye abantu noneho zitangira no kurya abazima. Boda yaratanzwe na chairman, hagira batayo ihiga imbwa gusa, kwica imbwa no kuzikura mu mihanda, zirya abantu n'injangwe. Inkongoro z'isi yose zari zaraje za zindi z'ibijosi zirya intumbi, umujyi wose waranukaga, wari umunuko. Nuko byari bimeze, intumbi zinyanyagiye. Abavugaga ibyo ngibyo rero icyo batari bazi bibeshyeho, bari bibeshye ku mbaraga za RPF n'imbaraga za RPA. Muzayitito yavuze zone turukwazi. Zone turukwazi yaje ije kurwanya RPF, RPA nicyo cyayizanye. UN resolution yayishyizeho itariki 26/06/1994, ariko kuri 23 bari bageze mu Rwanda, bagiye kujya muri UN gushyiraho resolution, bageze muri Congo hariya Bukavu bategereje kwambuka. Intwaro bazanye, abasirikare bazanye 2,500, intwaro zonyine bazanye n'indege byari ibyo kurwana. Ariko ibintu nka bibiri nibyo byababujije. Icya mbere, aho bakakubitaniye na RPA bava icyari Gikongoro binjira mu Butare, muri Butare umuriro wa mbere babonye wa RPA waberetse ko badashobora kurwana. Aho bavuye ku Kibuye baza kwinjira Igitarama, ku Rutare Rwanda baho bakubitaniye n'ingabo za RPA, mu minota 20 gusa y'intambara kompanyi y'Abafaransa ifashwe. Afare niwe watanze order ati nimubareke bagende, mubahe imbunda zabo biruke bagende. Icya kabiri cyababujije kurwana ni uko abo baje gutabara ariyo FARC, ingabo zari za Leta yakoze Habyarimana, nabo bakoze Jenoside,
basanze biruka bakuye imishwaro badafite uwo bafasha bahitamo batamo igice igihugu bafata yahoze ari igikongoro cyangugu na kibuye muri ibyo bice jenoside irakomeza abo bose rero bavugaga ibyo ngibyo babikuraga aho ngaho abantu bari bahunze muri Kongo hafi miliyoni eshatu z'abantu mu gihe gitoya bari bamaze kwisuganya abafaransa bari bahari leta basanze ya Mobutu yakoreraga abafaransa n'ubundi bahise bisuganya gutera u Rwanda baranabikora icyenda na gatanu na gatandatu ikirwa cya Iwawa bari baramaze kuhafata barashyizeho yitwa Kagoma icyo gihe nta nubwo twari tuzi ko Iwawa ari yacu twari tutarabimenya neza ariko n'abandi binjiraga gicengezi bari baramaze kwinjira usibye abafaransa hari indi miryango y'amahanga y'abagahano ibyitwa NGO zakoreraga hano zose za cyane yitwaga mu mamodoka yabo ikaza n'imbunda izo mbunda zimwe nizo zakoreshejwe mu gicengezi ariko RPF abo ngabo 95 mu kwa gatatu barabahambirije bose uko ari 250 barabirukana baragenda abandi barahana minwari ntacyo yakoraga nayo ni amacakubiri nk'uko izo ni gihose zabikoraga nayo 96 yarahambirijwe iragenda institutions zari mu gihugu nyuma ya jenoside ikirangira na RPF na RPF gusa zagombaga kubyara institutions zisindi zose kugira ngo igihugu kijye imbere ariko nk'uko muzahita tutabikomojeho abanzi bari benshi n'abashaka gusenya guhura kuko twari twarasenyutse bari benshi usibye abanyepolitiki nyine yavuze barimo wari perezida Bizimungu wakoreshwaga n'abaturanyi na perezida w'umuturanyi natwe muri RPA twari twarasesewe abasirikare benshi cyane okay batari benshi ariko bamwe tutahaga agaciro cyane benshi batangiye gukoreshwa ndetse baranahunga bahungira muri icyo gihugu cy'igituranyi cya Uganda hirya aho ngaho abitwa abafuruma abitwa abamupende abitwa babizimungu wundi ni benshi cyane n'abandi batoya benshi bagiye bahunga nabo abanyepolitiki benshi cyane abitwa basetse ndashunga nabo bari muri icyo kigali cy'icyo gihugu cyashakaga kugira ibyo gikora hano nabo niyo nzira bafashe benshi cyane niyo nzira bafashe ubugambanyi mu gihe gitoya cyane muri ibyo bibazo navuze niyo shusho y'igihugu cyari gifite abantu bitwa ngo barwanya igihugu baba bagambanyi turabireba rimwe ukavuga ngo uyu niko yabaye ubundi undi akavuga ati byihorere buri afande aramureba igihe kizagera cye mu mwihorere ariko ubwo bamwihorera ariho aramunga bya bindi bigeze kuvuga bizwi muri ya nama yabereye ku murindi 98 ngira ngo byaho uwari perezida yari afite amakamyo yari amaplaque ya Kongo akora magendo ajya Mombasa agaruka ntabwo yabikoraga wenyine kubera ko uwari chef de major wa gendarmerie ariwe Kanyumba Nyamwasa niwe warindaga imipaka ni nawe washyiraga bariyeri mu mihanda gendarmerie niwe yageraga bariyeri mu mihanda barabikoranaga niyo mpamvu n'ibibazo byabo bombi byari bihuye kandi byaje kugaragara inzitizi zari nyinshi cyane ariko ubwo muri icyo gihe impunzi zagiye Kongo arimo buto ari abafaransa bazituje ku mipaka rwose kibumba katare gahindo
Gashusha, Mugunga, Kapanzi, Karongi, Katana, Kamanyora. Aho hose ni ku mupaka w'u Rwanda. Hose ni ku mupaka. Metro 400, metro 800 kure cyane ngira ngo ni nk'ikilometro cyangwa 2. Kugeza aho ngira ngo RPF yiyamye UN ibasaba kutandukanya impunzi n'abasirikare kuko abasirikare n'ibikoresho byabo n'impunzi barabanaga mu makambi baratangiye igicengezi. UN yica amatwi nk'uko isanzwe ibikora mu mikorere yayo kugeza aho chairman yatanze order ko ingabo z'u Rwanda zigomba kubyikorera. Iyo order ariko yari ikomeye cyane, yari ntabwo yari yoroshye kuvuga ngo ingabo za RPA zigende zicyure impunzi zitandukanye impunzi n'abasirikare ba Habyarimana n'interahamwe bavanze n'ibikoresho byabo kandi nta mpunzi hutajwe. Murumva ko gushyira icyo kintu mu bikorwa ntabwo cyari cyoroshye, nta nubwo ari umuntu wese wabikora. Amayeri yakoreshejwe ntabwo na yajyamo cyane hano, ariko icyo navuga nta nkambi n'imwe y'impunzi yarasiwe ubwisasu na rimwe kandi zaratashye. Na Mugunga yari ifite miliyoni y'abantu yaratashye mu mahoro ku buryo abaturage bikoreye ibintu byabo barazi ikivunge. Bageze mu Rwanda abenshi bamazemo iminsi 5 batazi ko bari mu Rwanda ahubwo bazi ko bakomeza bajya Kongo, niko byari bimeze. Ntabwo bari bazi ko bageze mu Rwanda kuko bo bagendaga nyine ikivunge baje mwituzi. Ariko ntitwagombaga guhutaza impunzi, abarimo ari abasirikare ba XFR baje bikoreye mu mifariso mu mizigo yabo imbunda, ntitwagombaga kubasaka, ntitwagombaga guhungabanya impunzi. Baraje mu gihe gito ya cyane mu majyaruguru, bari bageze ahitwa Nyamutera bahashyira camp, bahashyira ishuri rya gisirikare, bajya mu baturage baramobiliza bigisha urubyiruko. Intambara y'igicengezi iratangira irakomera. Akarere ka Burera, akarere ka Musanze, akarere ka Rulindo, akarere ka Nyabihu, akarere ka Ngororero, Rubavu, Rutsiro na Karongi, Rusizi, Muhanga, aho hose abacengezi bari bakomeye. Kandi ubwo RPA yahagaritse Jenoside 12,000 by'abasirikare, ukongeraho wenda n'abandi bari bamaze kwinjira 19,000, ntabwo bari bahagije gucunga umutekano mu gihugu hose no kurwanza ntambara. Ariko ubwitange, kwitanga utizigamye, umurava, urukundo rw'igihugu baritanze bafatanya n'abaturage guhindura imyumvire y'abaturage, kubatandukanya bakajya mu ahantu bakaba impunzi mu gihugu kugira ngo abasirikare bahangane n'abacengezi. Ibikoresho byari bike cyane kugeza aho His Excellency ubwe n'igihugu cyari gikeneye kidafite amafaranga ashaka kugura indege 97. Abasirikare nubwo bari bagitangira kubona imishahara nta mafaranga yari ahari, asaba abasirikare gutanga umushahara wabo wose ntibahembwe bagasubira ku mvunguri. Abasirikare baremeye. Baremeye basubira ku mvungure, bagura za kajugujugu zibafasha mu kurwanya intambara y'igicengezi. Ariko ndahamya ko RDF yo n'uyu munsi hari impamvu akayisaba kongera gutanga umushahara yawutanga. Ibyo nabihamya. Intambara y'abacengezi yaje kurangira cyane cyane ahanini ku bufatanye bw'abaturage n'inzego z'umutekano.
abaturage babigizemo uruhare runini cyane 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 abagore bo mu majyaruguru. Hari ubushakashatsi buriho bukorwa ku uruhare rw'abagore mu kurwanya intambara y'igicengezi, kandi hari ibintu byinshi bifatika cyane babigizemo uruhare. Intambara y'igicengezi imaze gukurwa mu Rwanda, basubiye muri Congo. Icyo gihe wari umuyobozi wa Congo witwa Laurent Kabila ashaka kubafasha, ubwo hari n'amahanga yari amuri inyuma nyine, ku buryo intambara yarakomeye. Abantu bari hano benshi cyane ntabwo bayizi kubera ko itarwaniwe mu Rwanda, ariko haje ibihugu bigeze umunani bikomeye cyane bifite ibikoresho byose, ari byo hasi ari byo hejuru. Ingabo z'u Rwanda zamaze kuvanga, kuko guhera 1994 ikirangira gutya havanzwe ingabo 1,500 zari mu ngabo zari muri leta yavuyeho yakoraga genocide. 800 bajyanywe igako, 700 bajyanwa irubona majyepfo, bahugurwaho iminsi mikeya baragaruka ari abayobozi bakuru. Gatsinza ba deputy chief of staff wame ndi ubwami wavuye muri mwananiwe guhungaga jya muri parafo hari ya Kimisagara, yavanywemo aba chef d'état major wa gendarmerie n'abandi benshi cyane. Iyo ntambara rero yaturutse kuri Kabila yongera gufasha ubwo uwo mutwe noneho wari utakiri XFAR, wari utakiri FAR, wari warabaye ariri watangiye RDR ya Ingabire Victoire, no wayitangije mugunga RDR ihinduka FDR, ihinduka ariri, ariri za guhinduka FDR. Iyo ntambara yari ikomeye cyane ku buryo hari ibihugu 8 ingabo z'u Rwanda zarwanaga nabyo muri Congo, hakaba n'igihugu cy'igituranyi cyaturasaga inyuma mu mujyi witwa Kisangani ubwo kibi cya 9. Iyo ntambara ngo yari igamije kuza guhindura amateka mu Rwanda, yari igamije kugarura iyo ariri nyine nterahamwe na XFAR, niyo leta y'abatabazi, kongera kugaruka bagahindura ibyo RPF yashakaga gukora itunganya igihugu. Icyiza cy'iyo ntambara ni uko ntabwo yageze mu Rwanda n'umunsi n'umwe, yarwanywe imyaka yarwanywe guhera 1997 kugeza 2002, ariko ntabwo yigeze igera mu Rwanda n'abanyarwanda ntibayumvise. Nibyo muzayituto yavugaga byakorwaga na FPR kubaka inzego kugira gute ntacyahungabanye, aho abandi bari bafite indege bafite za burende hasi arapiye nta na kimwe yari ifite muri ibyo, ni ukwikorera ku mutwe, kwikorera imvungure n'amasasu. Ariko izo ntambara zose ibyo bihugu byose barabitsinze. Kimwe muri ibyo kidutera ibibazo, ibyinshi muri ibyo byabaye inshuti ubu ngubu nta kibazo, kimwe muri ibyo kidutera ibibazo twarwaniye Gisangani bakoresheje assumption itari yo. Baravuze ngo RDF iravanze na abasirikare ba RPF bavanze nabo barwanaga nabo, nitubatera barasubiranamo, baradutera koko Gisangani. Baduteye mu ntambara y'iminsi mikeya cyane baratsindwa, ariko gutsindwa nyako ntabwo ari gutsindwa bisanzwe. Harimo umujenerali umwe w'umuministiri ubungira ngo ni ministiri w'ubutabera aravuga ati abanyarwanda ni abagome, ati ejo baricanaga bamarana none baduhuriyeho baratumaze.
ariko ntabwo turi abagome nta bugome nuko abantu bose bumvaga kimwe babonaga icyerekezo kimwe barengeraga igihugu kimwe nta kibazo bari bafite kandi ubwo nyine ingabo zari zimaze kuvanga nyinshi cyane 99 ndibuka imibare y'abasirikare yarwanaga izo ntambara byari 56,000 muri ibyo hari hamaze kuvangwamo 36,000 by'abasirikare ba kera n'urubyiruko rwari mu gicengezi so twarwanaga nk'abanyarwanda ni nacyo cyadufashije muri ibyo byose icyari gikomeye intwaro ya mbere yari ikomeye yaturukaga ahantu habiri ahambere ni ubuyobozi cyangwa mbere specific ni umuyobozi icya kabiri ni ubwitange gukunda igihugu utizigamye twari twaratojwe ariko ikindi kiremereye cyane cyabaye umuco ni ukudatsindwa kutemera gutsindwa RDF ikora amakosa ikora amafuti twari ibyo turangara ni byinshi cyane ariko gutsindwa iyo ntabwo iba option ntabwo bibamo kandi ibyo nibyo abantu batojwe nta sinzi uko hari nta n'uzabitezukaho ku rubyiruko rero rutoya ruri hano kudatsindwa byajya no muri sekta zose ntabwo byajya ku rugamba gusa no muri sekta zose abantu bashobora kwanga gutsindwa n'ikibazo babona cyangwa kiri imbere yabo byose birashoboka ariko ikindi kintu gikomeye cyane ni ubufatanye n'abaturage hano muri presentation bahoze berekana ngo abaturage bizera inzego z'umutekano kuri 90% ariko njye nashakaga kubihindura impamvu bavuga gutyo ni uko n'ubundi inzego z'umutekano zitigeze zizerwa mu mateka y'u Rwanda ahubwo uko twabivuga ni uko inzego z'umutekano zizera abaturage ku rwego rwa 99% nicyo cyakumvikana kuba rero institutions ebyiri zaravuye mu institutions nyinshi zageze igihugu cyacu nyuma 94 biga tukanyura muri ibyo bibazo byose ibyo bigeragezo wabaye umusingi ukomeye cyane kuko umutekano ni umusingi wa buri kimwe cyose wenda reka mvuge ku uko bihagaze ubu ngubu icyo nabivugaho uko bihagaze ubu ibyo mwumva hakurya muri Kongo biriya ni ibisigisigi buri ntambara y'ibisigisigi nayo ibaho ibisigisigi by'ingengabitekerezo ibisigisigi by'abatava ku izima ibisigisigi by'ababafasha bakiri muri ya logiki navuze yo kuvuga ku Rwanda rutaba igihugu kwa kigenga ibyo ni ibisigisigi ariko bo bageze kuki mu minsi yashize iyo twita FDLR yigeze gusubiranamo irarwana hagati yayo irwanira amasisi yicamwe ibice icyabiyita bakiga n'igihinduka igice bitaba ndugakira bararwana ukibaza uri butsinde icyo ari butware niba ari butware masisi bikakuyobera ubwo senarede iramanuka ica mu majyepfo ya Kivu naba ngaba mwumvaga bagerageza guca Burundi batera muri Nyungwe FDLR ni bari abagumye mu majyaruguru ya Kivu abantu batekereza gutyo bameze gutyo bafite ibitekerezo nk'ibyo nibyo bisigisigi bigisigaye ariko icyiza ni uko ubu ngubu murabyumva murabikurikira ku maradiyo no mu itangazamakuru
leta ya Kongo n'abandi baragenda batoragura batoragura ndibaza ko uyu mwaka utangiye azaba havugwa izindi story atari za FDLR n'ibyo bintu murakoze ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza akomeza abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.